bwakeye mwaramutse neza meze neza nikaze kuri F2 TV show turabakunda cyane kandi tubifurije umugisha ku mwana muri mwese kandi mudukore ikintu dukunda cyane kuri subscribe kuri channel yacu F2 TV show kandi akazagira rebanzwe subscribe kandi nta kibazo hano hari amakuru ku mihanda cyane ariko umukobwa mu mihanda cyane cyane tubanyubakira mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda ubwo kugeza ubu muri Uganda bamaze gushyiraho komite nshyashya y'ihururiro ry'abahanzi ba muzika ni amatora yitabiriwe n'abaminisitiri b'intebe na minisitiri w'intebe ya Uganda igaragaza ko leta y'iki gihugu ishyigikiye ubuhanzi by'umwihariko iyo babukora bishyize hamwe so Eddy Kenzo uherutse guhatanira igihembo cya Grand Award 2022 niwe watorewe kuyobora iri huriro ry'abahanzi muri Uganda yungirizwa n'abarimo Shibi Karungi Palaso na Julia Kanyomozi abagize komite bari mu bibuko ushinzwe umutungo and Daddy Andrew ushinzwe iterambere ry'umuryango and na Fina yagizwe umuvugizi Nina Rose ushinzwe imyitwarire n'abandi Minisitiri w'Intebe yatoye ijambo aravuga ati yijeje komite yatowe ko azaharanira uburenganzira bw'abahanzi kandi yemeza ko guverinoma izashora imari muri iri huriro yashimangiye ko guverinoma izagira uruhare mu kuzamura iterambere ry'uruganda rwa muzika muri Uganda Eddy Kenzo yavuze ko gukorera hamwe Eddy Kenzo yateye ijambo aravuga ati nidukorera hamwe ishyirahamwe ry'abahanzi b'igihugu cya Uganda tuzatsinda tugomba gufatanya na guverinoma yacu kuturinda kugira ngo natwe tuyirinde rero ihuriro ry'abahanzi ryagizwe na mukuru wabo uyobowe n'iri tsinda Eddy Kenzo yatorewe kuyobora ihuriro ry'abahanzi muri Uganda ryiswe National Musician Federation nk'uko Imana ibintu bigomba kutunezeza natwe abanyarwanda tukagira ishyari kuri iyi kuko ishyari ryiza ntabwo tugomba guceceka gutyo so tugomba kujya natwe ihuriro ry'abahanzi kuko ni ryo terambere ryo kumuhanzi ari we wese tugomba kwisanga muri byose kandi tugomba guteza imbere umuziki nyarwanda saa nuko bimeze nk'abantu mwe muzika nyarwanda igomba itera imbere byanze bikunze nta mpamvu yuko buri wese ari nyamwigendaho n'abashoboye gukorera hamwe bakaba ari agatsiko kamwe nta kibazo ubwumvikane ni ubwumvikane ariko duteza umuziki wacu imbere cyane nk'abaturanyi kumana urugero rwiza kandi tugomba natwe kubireberaho tugafata ubundi rugero rwiza wo kugira turigire bakatwigiraho tukumva ari byo byiza byahesha umuziki wacu byateza umuziki wacu nyarwanda imbere nta n'ikibazo murakoze cyane mukomeze mukore subscribe video zizo zose zigaragara batatunguranye murakoze nakagira imana n'amafaranga ciao bye.